Shuti muteza amatwi Radio Rwanda namwe bakunze ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba radio yanyu bateguriye umukino witwa akazapfa kabungira akazakica. Wanditswe n'umubyeyi Destour Sylvia unonosorwa n'itorero indamutse. Twese tuba dushaka ubukire, kubaho neza yewe no gutera imbere muri byose. Hari aba bafite ibyo byose ariko ngo bakumva ko babateza icyo bita inyatsi, gahunda zabo ntizitera imbere. Bityo bamwe muri bo bakaganira ubupfumu ngo bakunde babone igisubizo cy'ibibazo byabo. Ese nawe urumva ko gutinda gushaka nabi se, kudatera imbere kw'ibyo ukora byakemurwa n'ibisubizo wahabwa n'abapfumu, cyane cyane ko biba binashaririye. Nimukurikira umukino. Nazira kuyibu n'ubuzindo zirera. Nazira kuyuzinda rwire zirera. Nazira kuyimusambira umusambi waguye ku rugo sigaba hamba ndahambira. Eh, ndamubona nguwo yatiri impinga. Yari keke. Mbaye. Ndamubona ntiyasinziriye ntiyaguhetse. Arabumva imitima arahumeka insigane. Tse. Bawe. Fungura ikibazo cyawe ni cyo wa mugabo. Reka ninge rugira. Mbari ego ibu zinga rwiri zaresi mbari yemwe utiki izina ryawe ntaryo ushaka kumva, urindiriye iki? Kumva ubona uzanye ibiganza bisa ntacyo kuzigamirira ihembe. Nzamihene yagasekurume nk'uko mwari mwabinsabye nyagasani. Naho umuti w'insinzi. Naho rwose nzanye amafaranga ibihumbi ijana nk'uko mwari mwayantumye. Ngaya rwose yasize mu kibo nk'ibisanzwe. Uhubye ashyire mu kibo bugufi pfukama. Ngaya rwose. Ushyire mu pfukama. Yego. Ngaho ufata ako karishyo rero. Maze uvuge n'ikibazo cyawe. Bw'ikihembe riramenya umubare w'ibibazo ufite. Umutungo wanjye ugenda uyoyoka mu buryo ntazi. Bivuga witonze. Nyine umutungo wanjye ugenda uyoyoka mu buryo ntazi. Nabuze umugore kandi ndabona ntangiye gusaza. Abakobwa bagiye kuzamara amafaranga kandi kubinda byarananiye. Ahubwo urapfuye nturaye. Urapfuye nturaye. Hari icyo mubashije kubona se nyagasani? Mbega umugabo w'umunyabyago we! Dore biragiye byose biragiye dore biragiye barabiriye byose birashize da! Yewe! Nutwo usigaranye tumushiriyeho se? Uhoro! Abajyaje babababu barabimaze byose! Ubonye iki se nyagasani? Dore iri si ikara! Kakubayeho dore ikara. Kambayeho? Iri kara rirajya he? Ninde wapfuye? Ye? Ntubivuge we! Ntubivuge rwose nyagasani! Rwose njye ugiye gupfa? Bazamamba n'ikara we? Bazamamba n'ikara koko? Mpfuye ntarongoye? Wamfashije rwose kushakira intsinzi nyagasani? Urapfuye nturaye rwose! Nayazanye dore rwose! Urapfuye nturaye! Rindira! Oya ntabara we, ntabara rwose sinshaka guhamba mu ikara. Ntabara rwose. Ese ubundi nazize iki? Ndabona nta kindi wazize. Wazize umukobwa. Umukobwa? Umwe mu bakobwa mwaryamanye waguteye umwaku. Ugomba byanze bikunze kureba undi gukuramo iyo myaku. Rwose nyagasani, icyo ntegeka cyose nzagikora. Ngaho genda. Kora cyicika wumve. Ngaho icara urambye. Rambye. Gutya. Ngaho urambye. Uranyumva? Ndakumva. Uratega amatwi ndakumva rwose kurungu tukawumve. Ngaho genda uranyumva? Yego. Ujye uryama saa cyenda nibwo uzahura n'umukobwa w'isugi. Ubu niwe uzagukuramo uwo mwaku baguteye. Saa cyenda uzamusanga hazaba yaraye ku gasozi. Ku gasozi? Naho rwose abandi basazaho barantwaze. Ntusazi kuvuga ko ari ufite uburwayi bwo mu mutwe? Umusazi nyine ugenda uhe igihe ufite uburwayi bwo mu mutwe. Numara kubona umukobwa w'isugi mukabona n'ishuri izi urazibara? Reba hano ni zingahe? Icumi.
Nigini ufumo yosua mkogo ya kute ufumo ya matuku. Uza hitu ikira. Shachishu ufitu burguwa igwa mmutuku. Urumba, kandi wisuji. Nagira niwe, uyu mutumaye kuntu uvurura rwose nyagasani. Nagira kuyu musabiri musango yaguye ku rugo siga bahamba dahambi. Namaze kugera ku kise mukecu. Kubwira iki se wa mwana we? Ntako. Ihangane. Nako nyine ntako ntakundi nabigenza ariko agahinda natewe n'umwana wanje sinzi ko nzagakira nako. Icyacu birumvikana pe. Nukuri pe. Njye nibajije niba ngomba kwiyahura biranyobera. Oya ntibikabeho. Ishu nyinshi najya gepfiye ku kivu. Kumara iki? Nkareba amazi. Nkazumva umutwe. Nkongera nkazamuka. Nkumva umutima wanjye nturabinyemerera. Uramenye uramenye sigaho. Wiyahura. Niyahura mukecu. Niko. Mbure muka mugema wanjye. Nawe kuko iwanyu bakubure. Ako gahinda wabuteye ababyeyi. None uko koko kubaho bimara iki mukecu? Oya humura. Ufite mukamujyama. Humura. Umukobwa nakunze nkamuvana mu bandi nkamuko. Uko nubakaga inzu yanjye. Nabaga ariwe ntekereza. Yo. Ukuntu tuzayibanamo. None kuva namubura. Nabuze n'imbaraga zo kuyifunga ngo nuzuze. Birumvikana gahinda kawe ndakumva nihe? Ndakumva n'ukuri. Koko mukamujyama rwari urwayi bwo mu mutwe. Atumutwe mpari nari kumuhumuriza mu kibazo yari yagize. Ese wowe urakizi di? Ikintu cyasajije mukamugema urakizi neza? Ndakizi kuko yasize anyandikiye. Iryo mpa ibaruwa ntigika kuyisomera mu rugo. Ayiwe. Nangira nagombaga kumwumvira. Yo. Amezi abaye atandatu umwana wanjye. Narabuze umwana wanjye. Narahindutse uruvugiro inaha. Baranshiraho imigani. Ndabizi mukecu, hashize amezi atandatu n'iminsi irindwi ntamubona. Kuko sinjya nibagirwa umunsi twari kumwe bwa nyuma. Akamperekeza ugacya. Ihangane. Afatwa n'urwayi rwo mu mutwe mukecu. Agasara. Kuko nzabaho nte. Ntabana na mukamujyama. Sigaho rekeraho kuko numva ubuzima ntazabushobora. Sigaho mwana wa, sigaho rekeraho kubivuga kuko njye agahinda karanyishe. Nabaye uruvugiro rw'abaturanyi ngire kubura umwana wanjye none nahita abandi bakanjyanira inzara ngo nguwarabura. Ntabwo byabura. Mukamujyama yari umukobwa mwiza urangwa n'imico myiza. Uramuvuga uramuzi. Ndetse n'imyitwarire myiza. Ku buryo abantu bose bamwibazagaho. Abanyeshyari rero nibazabura kukuvugiraho ibyo bashaka. Akundi byose nabishyize mu maboko y'Imana. Utarigenda utyo se wakora. Ubunirirwe misaba ko niyo yampa umurambo w'umwana wanjye nkamushyingura. Ahasigaye nkaryama ngasinzira. Kucyumva ko yapfuye mukecu. Oya asigaho rwose. Mukamujyama ntacyo yabaye. Mukamujyama ngira nzi neza ko akiriho. Ari hese. Njye ngiyumvamo rwose ko akiriho. Aracyari muzima. Akaba aho hese hatagira umubona. Ntawamenya. Wenda yibera hano. Mwese wenda yamarenze umukobwa. Nkuko ukuntu barwa mu mutwe bagenda n'ukuntu biruka. Cyangwa yaba yariyahuye apfuye mu kivu rwose mihi. Aho yaba yariyahuye koko. Oya, oya. Umurambo we twaba twarawubonye mukecu. Hehezi. Yewe. Kepa mukamujyama wari ikirezi. Yo. Mukecu. Ndakumva. Reka rero iby'agahinda mbishyire hasi. Mbareke mugume mu turimo. Nanjye ntayumvuye ku kazi mpitira ahangaha. Niko bimeze. Nakoze cyane kunsuhuza no kuza kureba uko merewe. Nta kibazo mukecu. Ubu biba bindemye agatima mwana wanjye. Nkumva ko ntari njyenyine. Aya ntacyo humura. Mukecu. Ndakumva. Mwakire kandi aya mafaranga 500,000. Ubundi muzagura agasabune. Si byo mukecu. Nkongerera imigisha rwose. Imana izampa mukamujyama. Indi migisha izayihorera. Icyo nifuza ni mukamujyama. Yo. Aba ari nacyo nazajya usabira ku Mana mukecu. Icyo nkwisabira. Navuze ngo Imana yumve gusenga kwawe kandi kwacu. Ndakumva
Yo, ni umukobwa dis yasanya amasambusa. Sambusa? Izira sambusa. Abana murashaka sambusa? Wowe sambusa? Eh. Sambusa. Eh. Sambusa. Cyaje kobwa ni gisazi wala. Amasa mureke tumutera amabuye mani tere ku igenze. Habwo cyana we. Ngaso mubashira cyangwa nze gukocora. Sambusa. Ora tere uyu musaza mabuye muhora iki? Sambusa. Ntabwo ari umuntu nkamwe. Ah, babarira chef. Umusaza wawe ntawe nongera gukora ko kabisa amatatu na yatanu. Sambusa. Kandi ntanze itegeko. Uzarirengaho nzamumena umuto. Murumva? Uyu mukobwa ntazagira n'umutungo rutoki na rumwe. Ahubwo mujye mu murinda n'igihe ntahari. Ah, twabyumvise nta birenze wana. Urabe nawe ubyumva Mr. Jimmy? Uyu mukobwa ntakaburare. Tumurekare rero kwiteta yacu kandi mujya mugerageza mureho umucagingo dusambusa wamba turi ibintu bimeze nabi nabyumvise babandi ntuhangayike mwana disi muna ko yari umwana w'umubakire yasaranye amasambusa ntaza uruza mushakisha akadukoma ku mfuka wamba tugahita dukira tugiye gukira wewe sambusa mon amour c'est toi que j'aime encore na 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 No child, you know how much I love you. Allez, venez vite, sambusa. Dansons, dansons, sambusa, tukine, tukine. Sambusa, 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 sambusa. On boy, on a notre quoi, on est. Oui, mais ça, j'ai dit, c'est manière à ça, j'ai joué à nos gays. Tara, on gashobora kuba ari n'umustari man. Urebe ukuntu abyinisha inda, urebe n'ukuntu yakaraza imisatsi yimwe. Ashobora kuba ari incharuti bya hatari. Bose bite? Tubamarira iki se? Se wampaye ukwigura inda se patro, eh? Ukareba nk'akantu ntu. Ntacyo tugura basha. Ewe. Nta mafaranga dufite. None se uhagarikishijwe n'iki rugi? Niba ntacyo ushaka gutuma aba bana kuki uhagaze yegora ni kanzu umusazi ni kanzu umusazi rwose hariya bari abana bari nta wumvise aririmba se ariko none urandagiye gute se niko zarugiye ndakumva sigabire guhiga abafite uburwayi bwo mu mutwe se niko ubu nijoro yakangaye uhagaze ukambwira ko hari ubonye umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe nuriya musazi mushaka ntarwana sha wapi gusha ntarwana wapi tu ariko nimba utaraminuje boss ntumwegere kuko ntavuga ikinyarwanda yewe ntacyo mubonye muracitswe mwe mudasanze ari kubyina kwasa kwasa mu gifaransa no mu kidage ngo kwasa sambusa sambusa ewe ubarananiwe ari kurya avuka reka muhamagara urebe yewe rugi ndakumva Uzi koko afite uburwayi bwo mu mutwe. Ana we. Umusazi ko. Umukobwa w'umuntu. Ewe ukuntu yari mwiza da. Ayo. Yakutsa benyo se. Ndabibona. Yewe niko se vensa. Uyu mukobwa ko ari mwiza cyane. Ndemera ukuntu aremye ni ukuri. Ndemera ingendo ye. Ya mbega kaga njye nabuze icyo mvuga n'umwe pe reba uyu mwana turebe rwose turaraje turamuha iki kandi ko ashonje buri mukobwa yasaranye amasambusa mugiye mukamugurira isambusa namwe yajya baririmba pe sambusa ngo sambusa
mama sambusa ima sambusa nawe mama muya sambusa mwana rashaka sambusa umwana sambusa sha papa mubahe mubahe ngomba ya umwana twareranwe none se rugira saragira dute koko wenda reka mayereka amafaranga ariko sarayigura hehe akira amafaranga uguri sambusa amukomye Ara, Seninduza mugezayo. Azagera yatese. Ibyo byose rwose no kwibaza uko byakorwa. Kuko ntagomba kuguma hanga kumuhanda rwose. Inkwezanya abaganga ndazize. Ngaho mura nzabikurikirana rwose ntugire ikibazo. Imbyishyize ku gahanga rwose. Ibikeneye ubwoba gusa uko uyu mukobwa ducika. Ejo cyangwa se ejo bundi twagaruka nitumubone. Ejo cyangwa ejo bundi ni kera ruke. Tugomba kugira icyo dukora hakiri kare kuko twaba tubaye abahemu rwose tutayiye umwana ahangaha ku nzira umukobwa ntumureba hariya muri ibi bisare n'amabandi n'abasazi yewe wase mbigenze nte ko ngiye ku kazi twiza ntugire ikibazo bensa reka mugeze kwa muntu ujye kwizamu kwita ku bandi barwaye genda ahita ngaruka ahangaha rebe icyo nakora gerageza yemwe basha Yego patro. Mwakira amafaranga sha. Mugura icyo kurya ariko nyine. Uyu mukobwa ntabacika, murumva? Ndinga ruka mumbwira aho hari ndaza kubahemba. Okay. Reka mbahe telefone yange rwose navanga ha mumbwire nze kubibwira boss. Sawa man. Turamuza na debandi. Mama, ninge yo rwose. Ese nasuhuje nimwikiriza. Eh? Ariko se. Ibi bikore rwose nabyo bitumye. Inyotsi ndagizwe n'iki koko? Inyotsi yabaye myinshi. Niko mihi. Kabe mama. Aya mashuri asigaye arangira. Igicuku nayahehera. Mama, natinze kuko harabonaciye. Naho ubundi akazi karangiye rwose igihe gasanzwe karangirira. Ha? Ndabizi ukwezi kwapfuye uvuye iyo hirya muri babarozi. Kwa baki mama? Nabarozi. Iyo mu barozi uwo afite ibitega na za nyabingi byasajije umukobwa wabo. Ariko mama ibyo uvuga ni ibiki koko? Ariko ushaka iki rwose mwana wanjye? Cyangwa nawe barabuguhaye? Ariko mama sinkwemere kuvuga utyo rwose. Ntukavuga utyo ba mwana wabo. Umenye kugomba kububaha niko nkubwiye. Imiryango ubu yabaye umwe kuva umunsi mugiye kwaka y'umugenerega bakamubaha. Reka. Bakavuge n'izina ryanjye baramenye. Ntacyo nge mfana n'abarozi. Mfa mama. Witondera amagambo uvuga rwose. Kuko urankomeretsa cyane pe. Ukomeretsa ikizi. Ndakwibutsa ko umukobwa wabo ari umukazana wawe. Uriya mukecuru akaba mwabukwe. Oya. Cyangwa ujya wibeshya ko uwo murwayi wo mu mutwe waba ari umugore wawe? Atari umugore wanjye se. Imana yarakukijije maze ibinyabingi byabo bijya kumuroha mu kivu atarabihingutse aha ngaha mu rugo none. Mama, ndeka rwose ndumva nta muntu ndi muntu utangaha kuko amagambo ava mu kanwa kawe. Ubwayo yasaze umuntu akajya mu kivu. Niko nkubwiye kandi. Cyangwa uzasazwa n'ibyo uba wagiye gushaka iriya kwaba wiragiye. Ariko mama ubwire kuvugisha ni ibiki? Ubugiye kuri uriya mukecuru kugira ute? Kugira ne? Kucyo mwapfanaga cyarangiye uba mu biki? Ntakubwire rero mama. Ntabwo uzambuza gusora umubyeyi wa Mukamugema. Kuko niko ubushake bwanjye njyayo kandi nibigusubiriremo. Ntazabura umunyu. Urankurikira? Ntazabura isabune. Ntanubwo azabura igitenge nitwa ko mpari. Akazakaga noneho? Akaga kiri? Iri si ishyano ngushije mukanga sana. Ngushije ishyano muri uru rugo pe. Tega amatwi senye ntureke kwivuga. Uriya mubyeyi nzamwitaho kuko yambyariye umugeni mwiza. Nawe yarakuruze. Akamura ndoga ndoga bwahe. Ibitega bya. Menya ko yamureze neza.
nanjye rero nzamwitaho muhoza agahinda ko umukobwa we yabuze. Maze rero tukubikane wa muhungu we utumva. Iki si byo numva numva iki? Wavuniye ibiti mu matwi bari abarozi. Ariko urabizi mama. Tega amatwi ari wowe. Tega amatwi ari wowe rwose. Ndambi induru yawe. Ndambi ubugome bwawe guherejo nzatangira mfunge. Reka nkubwire. Guherejo nzatangira mfunge inzu yanjye maze nimuke mve mu rugo nguhunge. Ujye urara wivugisha wenyine. Ngo ngwiki? Ngo ngwiki mihi? Ujye gutura muri ruriya ruhangari rwawe ruturwa abantu. Tugushaka ariko ninzu yanjye. Ubatse ukanga kuzuza ngo ngaho zamukamugema zawe zararuze. Mama, reka nkubwire. Ariko uzi nibindi mama, nzaguhunga kukuru umubyeyi gito. Njewe ufasha ngo nyihanganishe. Nyihanganisha muri cyo. Nyihanganishe nyine. Ko nabuze umwana wanjye nakunze. Uri nguso. Nabuze bazima. Mama uransonga nawe. Ariko uzi nibindi. Reka nimanukire nepfiye. Nigire ku gasantere niyahuze inzoka. Ariko akasaba ko sinagumira iruhande rwawe ngo niye kutitera icyuma. Kandi nigire rwose. Yewe nararigushije nabyaye nabi. Yes patro. Uje kutujomba kantu? Yee, nje kura kwa mukobwa urwaye bisazi mwamucuza atabacitse. Oya, yirya mihare yahirye. Inzara n'umunaniro rwose ribyari bimwishe kandi rwose yabyinye cyane. Ese sha. Uramusasa usanzwe muzanga mu mugi. Wapi wangu? Dadure yaje none sinzi niya turutse. Gusa nuko namukuriye ngo izindi mbobo zitamutera amabuye. Eh, rero nje kumutwara mu ndebe ko namujyana kumuvuza. Gusa nibaza ko aza kwemera kujya mu modoka yanjye. Hey patro, nungutse inama. Sa kumushukisha isambusa iyo arayikunda. Niyo yasaranye, niwe ifite rwose aragukurikira nta kindi. Ntabwo biri ukugore. Sambusa. Papa zanye sambusa. Mwabana sambusa. Hey, sambusa. Hey, ngwino nguye sambusa. Sambusa. Hey, sambusa hano. Hey, akira sambusa. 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 Chef, nanjye rukurama ku isambusa. Abana sambusa. Abana, mwakire sambusa. Sambusa. Waye sambusa. Tu sambusa. Wa musazi kweri n'umwana mwiza. N'umwana w'abakire ntagira umurombo. Akira sambusa. Na za sambusa yiriwe yakuzi kwa zitwihereye. Akira. Ni wo mubakire. Akira bebe sambusa. Muze sambusa. Sambusa bebi sambusa. Ngwino tugende. Ale sambusa. Sambusa ngwino sambusa. Sambusa sambusa ngwino ngwino. Sambusa. Zikwaje. Sambusa. Sambusa. Wa musa ngwino umwana mwiza. Sambusa. Kumbona wihebye sha. Ndeka ndeka sitani. Nizi yako kaba ari kwifatira gacupa. Reka nishara tuganire none. Nubwo nabonaga wari wifuje kuba wenyine. Sitani. Ngaho nawe niba kuzanira gacupa wimwere nta kindi. We zana byere mwa hodi eh nkingi nenda nunganiriza niko se stani karamia koko uzimbo wona nzagushobora kuko se mase kugeza uko yahangana nani ya muri burundi amezi atandatu maze ubuzima kamugira amasima kenyine niba warabashije kwihangana icyo gihe cyose ukomeza gusa wihangana aha kuzageza ryari koko sitani ubuzima bwawe ntibwarangiye kuri mukamugema aha waba uribeshya sitani mbuze mukamugema nta wundi nakunda ndabikubwiye kandi ugomba guhumuka ukomeza kwicira ubuzima ni mukamugema uzamwibagirwa ngo nzagere gute nibwo uzabasha gukunda abandi sitani Come on.
niba hari uzi uko barushaho kushinyagurira bavuga mukamugema nabi nkuko murushaho kumbwira ngo mwibagirwe aribyo bituma ndushaho kumutekereza sinzafatanya n'abatagira umutima w'impuhwe gusonga mukamugema icyo kimenye ndabizi ko mwakundanaga cyane none yego yari umukobwa mwiza ese mubwire ngo wiyahure cyangwa wicwe n'agahinda ko mukamugema se utazongera kumubona maze mwese nta n'umwe umbwira amagambo andi magatima cyangwa ngo mbikize nta magambo y'urucanga ijye gusa icyakoze gukomeza ku nsonga byo murabizi ntanya gusa ni ukugufasha gukomera no gushaka inzira yo guhangana n'ibibazo wahuye nabyo kandi Imana izaguhuza uzabureba impuzi testane keretse isubije mukamugema nta kindi cyo kumpoza ngo sinzi ibyo nshaka kukubwira uko wabifata mihe ibiki mihe njyewe nje kukureba ako kabari mvuye mu rugo iwanyu kukurikiza mpasanga mukecuru mama wawe niwe umbwiye ko ushobora kuba uri hano none habaye iki sisitari kandi ntumvishe umbwize ukuri oya singuhisha nuko bibabaje mihe mukamugema yabaye iki niwe nta wundi ndakumva mbwira ariko urabizi ko maze iminsi naragiye mu mujyi gushakisha akazi ibyo nibyo washakaga kumbwira rero si ibyo nashakaga kukubwira none se nibi ahubwo nashaka kukubwira ko vuga se yewe vuga nyine ko nabonye mukamugema ngo ngwiki mukamugema ariho mihe uti iki sitani urakomeje cyangwa uti mukamugema namwiboneye n'amaso yanjye ndamuvugiye urabeshya urabeshya arandeba ariko ntiyandeye bivuga ko aracyarwaye afite uburwayi bwo mu mutwe mihe mukamugema rwose wamubonye namubonye nabonye byarageze kure pe yambaye imyenda yacitse yanzuye ntikigaragara yarananutse imisatsi ikiraho sitani unyicisha agahinda ikiraho ndakubujije mbabarira rwose ndabizi ko ibyo nkubwiye bigukomeretse ikiraho rero kubibwira ariko ndebera mu mutwe ndangizwe ngaho komeza komeza ubwihe mbese mukamugema uko wari wateye agahinda mukamugema ubu yarasaze birenze ukwemera ngo yarasaze nawe uratinyuka ukavuga nka ba bandi koko si byo ntusanzwe ubizi wemye wavuze se nibura ko afite uburwayi bwo mu mutwe ntasore none kuki ugomba kubisubiramo kandi mbizi nyine kugira ngo ubone uburemere bwabyo ngo bimarire iki se mukamugema nyine afite ubumuga bwo mu mutwe bwuzuye nk'abandi bose tujya tubona munsi ibyo kubimbwira bimarire iki mukamugema yasaranye amasambusa ntiyaba yaka ubu nyine yaranyegereye ati sambusa papa maze sinabashije kwihangana amarira ahita atemba ku matama kamugema we ngenda nihuta njya gushakisha aho nagura ayo masambusa ngo umuhe tekereza ku izina ry'imana kuko nabona agashonje cyane koko mukamugema yishwe n'inzara ngewe mihigo nkara ndiye nkaryama heza mukamugema wanjye akarara mu mateme mukamugema wanjye yarishwe n'inzara koko sitani waretse nkipfira ko numva nta kindi sigema wanditse reka ntacyo mbwira sitani mbwira ko nimara kumuha amasambusa njya gushakisha abapolisi nkamubwira ngo ndebe ko bamushyira mu modoka bakamujyana garuka nzanye amasambusa nshatse mukamugema ndamubura pe tekereza urabizi nawe iby'abantu bafite ubumuga bwo mu mutwe mukamugema yari yakandagiye yigenda mukamugema n'ayo masambusa ntayo yari koko aho bigeze watugiriye wangiriye impuhwe koko kumana mehego ibagirwa mukamugema ntacyo mbwira byararangiye oya seka umva uzi ko n'amenyo y'imbere ntakigira undi ntumbaze ngo nta menyo y'imbere akigira ubuzima bushya njyanye n'amamugire yuce intege
yego mukamugema waramukundaga namusabye waranamukoye wakabimenye ariko ntabwo uzabana n'ufite ubumuga bwo mu mutwe aho uribeshya umuka itekereza ko nawe rwose ibyo uvuga ntibibaho sitani kuva mukamugema akiriho ibyo ntibyarangiye ubanza ubimenye uranyumva kuri njye mukamugema aracyafite kubaho no gukundwa njye narohejwe gusa ibyo bike gusa mbabajwe nuko ubuzima ariho sitani ndakumva nta kintu ngiye gukora ndazindukira mu mujyi njye gushakisha mukamugema umwana imana yamuhaye ngo kandi nzapfa kumubona ubundi bw'ahubwo nkeneye Uguye ameza bose taraza ubwo karasanga bitahuze nge ndarengana rwose uko tuzaya turara kumbara dutegereje joro rye eh nansaba kubishyushya ndabishyushya nta kundi nyina umuntu ntasaba kubishyushya kwatagicyura abakobwa se nibo bazaga bakabyinepfaguzwa ngo birakonje ariko sinzi ibyo pe maze kwezi kurenga nta mukobwa cyuyewe ariko se agacyura n'abapfumu Njana komerewe uri kasigaza hangaha buri cyumweru se akaza agatera imiti sinakubwira agacuragura ngakirukana imyaku n'ibindi ntazi ewe njanda bireba ngaseka mwamirwa nta kindi ariko se buri apatro kukabuza iki uraseka ubu njye ubwo bwaranyishe njye nibaza niba uri yanyarwata zasiga ibirozi natwe bikadufata ako sidamu burya bakire nabo bararaguza ariko abo umutesi wizeye ubona se nyarwaya atari yari amakashi yabo yaza yarya bakene batera ajya gumya kijijije n'akazi ke apfa kuzabona ko nyihembera ukuzi gushize ibindi ntacyo bembwiye ubwo araje turaraje hanyuma ngiye kuba ndi mu cyumba kuzinga imyenda babo karame patro amagara n'uwizeye muzangaha muri salo mwese ndabashaka Mwangu chonona. Uweze. Uweze. Ndita abje. Mwangu chonona. Basha kuwa makiri za komi. Nyego. Zangu mshisanga ha. Dasha kuwa mungita hu. Yuchia sani tu sanga tuwe zi patro. Nena te guwe meza. Hiko nchua kwa njira kubishi usha naa chivazo. Sili usha hau kufuka. Mwukonga zanya fiti chivazo chuburga ya kwa mumutuki. Dasha ubra kuwa gora. Niyo mpamvu buri wese mwongeje amafaranga 5,000 ku mushahara we w'ukwezi. Urakoze cyane. Urakoze cyane patro. Urakoze n'ukuri. Tuzamwitaho tuzakora uko dushoboye. Cyane rwose. Ariko se niba arwaye mu mutwe, ubwo mwabanje mukamujyana ku bitaro bikurikirana abafite uburwayi bwo mu mutwe. Ibyo bibazo ntibikureba. Wowe icyo usabwa ni ukumenya aho aryama. Urumva? Tamara akagufasha kumwuhagira, ukamusiga neza. Kandi uhite mushaka imakasi mu mukati bisatsa afite urumva turabyumva ariko se ubwo kuko umukobwa nta mana afite ko njye ntinya abantu bafite uburwayi bwo mu mutwe ugaza yadukunda ko tumwuhagira cyane cyane ko abafite uburwayi bwo mu mutwe batinya amazi ibyo birabareba uko muzajya mubigenza kose birabareba niyo mpamvu nanjye mbonyeje amafaranga 5,000 nyine ntabwo muzakoresha ubwenge bwanyu nta mukubita nta muzirika ibyo birabareba cyangwa umuntu uko nzajyana ntahanga asanga asa neza ibyo nabyo niba uduhere uburenganzira birarashya cyane ahubwo ndashaka inkoni uya we ibyo ntuzabikore rwose damo ibyo ntuzabikore pe ntuzamukubite ahubwo nyine muvane iyo mifite aho ngaho bwamuze mumfashe tumuvane mu modoka kuko yanze kuvamo ku neza sambusa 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 Nate yururabo mu mutima wanjye Uraje Uwa mukobwa n'ufite uburwayi bwo mu mutwe bwuzuye neza pe Mbika mbyabo we Tugiye tujya gusenga Tujya gusenga Ngo fashe sipatro eh Umucejekeshe Ngaho ugerageza shaka Tatava hakangura n'abaturanyi Igerageza Kenyera tujya gusenga Kaza muhereka Ke baba we Para muri zangera y'imenye
kuko nasize jupa mu modoka iki gisazi ko kimene imodoka ko iki gisazi ko kimene paraburize koko eh asoni kande cyangwa ntuzakire buhoro buhoro ariko we ndimo ndababara cyane nayo mazi urimo gukandisha arashyushye cyane urimo kunyotsa damuru ubona nago gukandisha amazi adashyushye akazabyimbuka nayangana turi ndarangije mbega ukuntu arimo kundya we damu ubu koko ntiharimo n'imvune ubigufwa ntiryatamye koko patron nyine nazo umubwira kugura pomade muri farumasi cyangwa se igihe ntuduhemerera murwayi buzize njye rwose ndabona n'ibyo bimaze kunyobera ubu se koko ko ngize imana nkavunika ukuntu nyereye iyo nkubita umutwe hasi ugasaduka icyakoze rwose kuvuga ni ugutoroka nubwo wabaye ariko byari ka firime keza pe ye kora ngo nugiye mu birere ye kora amarano hasi ngo po hanyuma se wowe ko washatse kundamira aho kugira ngo undamire nawe ugiye mu birere urangije ungwa hejuru nibuze igitwenge uriya murwayi rwose asetse abona twese turimo tunyerera ntagende si ubiteye se iyo yemera koga nta mahane mba ngombye kuvunika cyangwa bagiye ko rufite uburwayi bwo mu mutwe igihe cyose tugiye kumwoza agomba byibura kubanza kutumenesha amabasi nk'atatu y'amazi urabona ukuntu twese dusohoka twajandamye yagira ngo nibyo twikura rekera usha ufite ibyo yikura ni patro sha wa mugani nkuko kwabitse n'icyura murwayi abitse n'icyano mu nzu koko ni mwene wabo ni mushiki we ni iki ariko ari mushiki we ntiyajya ntegeka kumukubita ngo acishe make ariko uzi ko wa mugana atagisakuza kubera inkoni yarahabutse ahubwo asigaye ajunjamye kandi yaraje asakuza anezerewe yiririmbira shenge none ibyo patura mukorera byamuhinduye igikuke neza neza njye ntibaza rwose bamba atamutwara kwa muganga ngo bajye kumuvuza ako se damu utigijije nkana koko ni ukuvuga ko utazi icyo patura yazaniye iriya nkumi hano walahi ntacyo sha bimbaza njye urara mu nzu nini rero kwemeza gute we barara bagundagurana patro akamufata ku ngufu ubwo ariko ntibakigundagurana cyane umenya uriya mukobwa amaze kumenyera cyamare nka rero patro aryama n'ufite uburwayi bwo mu mutwe cyane rwose ibyo nkubwiye ni ibintu nzi neza niboneye urabyumva buriya niyo mpamvu mbere patro yakubwiraga ngo umubohe kuko yaramugoraga cyane shaha nibyo kweri bisa nkanjye impamvu koko hari igihe wasangaga yamuri inzara mu maso ni uko bimenye rero ubwo urugamba rwabaga rwakomeye reka nkubwire ikindi ahugodamo ikintu niyumviye amatwi yanjye ariko nawe ukigira ibanga hato tutazirukanwa tuzize akarimi kacu shaka wambwira ko nta kintu nzavugira gasa ntunzi mbasha nigeze kumva nyarwaya umugize akuragurira pato ndamubona amubwira ngo azaryamane n'ufite uburwayi bwo mu mutwe ngo bizamutera ishaba ngo ndetse bizamukiza inyenzi afite yo kubura ifaranga no kubura umugore reka da yamuhaye nka rero ese burya niko bimeze nanjye nzirebere wowe ndeko aka kazi kaba aranyica ni agacika keretse niba nawe ufite uburwayi bwo mu mutwe nka patro urumva bihuriye se ko ari imitekamutwe n'ubugome bw'abapfumu gusa ngo biriri ifaranga nsigaye mbona umurwayi ari patro nubwo adafata inzira ngo yiruke nawe naho se njye nawe twirirwa turwana n'ufite uburwayi bwo mu mutwe tumuhagira tumuboha nagira nka mwishyi ngo ngaho ngo turakorera amafaranga twe ntitwasaze buriya nsha njye nanjye njya nibaza amaherezo y'ibintu bibera aho icyakoza ntibizadusiga amahoro nsha nugira imana ku kaguru wavunitse ntibazagace wikinishe ibikomeye we njye mbona ibibera ahangaha biramutse bimenyekanye twese twafunga
kuko turimo turafasha data buja guhohotera uriya mwana w'umukobwa ufite ubugwayi bwo mu mutwe. Ibyo ntibizambuza nanjye kwirebera kuri iyo mari data buja. Nanye ngo namuguriye akabyere ngo asinda sinzire none dore nyiturano y'abafite umuga bwo mu mutwe icupa rari nyashije neza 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 reka nzane ibifuko banze bwo mu mutwe kugira ngo duhagarike amaraso yego yego reka mbanze mu mure ngo kumujyana kwa muganga ayi umutwe wamenetse we cyo nabaye amaraso mu maso ayi we ishyano ry'umukobwa riramvamije pe awe gaho igira hino hano mwereke igira hino yego niko ndakumva tega rero nkoze icyo gikomere cyawe mbanze ndebe uko kimeze n'uko kingana geragereza we geragereza fesa gira gutya turi ku mutwe gutya se none se nta kinyu ufite Ah, nta kinya koko. Iki? Nta kinya. Ihangana kanya gatoya. Ihangana ndebe uko kimeze. Niko nta kimene kirimo. Asigaye ngo fuke tujye kwa muganga. Niko rugi. Komo naruko kudoda uko akomeretse cyane. Bizimana asaba ufite udukoresho twawe hano hafi. Niko. Umva nyine kugize Imana. Kuko iyo usanga nta n'umuti wo kukoza afite koko ndabizi ko ubu hari reka abaganga baba bazi kwegereza twose maze ubutaha ujye ushaka ikinya urumva Vesa ahubwo nawe ubutaha ujye ukomereza kwa muganga ureke kuza iwanjye yego urumva yego ngaho rero enda akira arafata ikinini hanyuma urake kuribwa mu mutwe gira urakoze ariko rero ntabwo bihagije ngomba no kukujyana kwa muganga yego rwose nabibonye bagomba kukudoda ariko kunjyana kwa muganga yewe ndumva ntashaka kujyayo kubera iki batambaza ibibazo byinshi ngo ngo igihe bibaza ibyambayeho byakubayeho ngaho ugiye ngo uteze amatwi ngaho mbwira byakugendekeye bite ego mbwira kuko ibyo numvise bitari bisobanutse ngo ufite ubumuga bwo mu mutwe ngo w'amasambusa ngo ninde mwahuriye he nyine mva rwose ni kururisha no mu rugo uwa musazi cyangwa se ufite ubumuga bwo mu mutwe akazi kuki iwawe niho wamujyanye se niko akasakumiro noneho ra namujyanye iwanjye ariko icyo nashakaga ndakibonye umukozi wanjye we yaravunitse rwose ubu ariho sima nyirashyano uwo nguwo yaramuhiritse arimo kumwoza aramunyirije igufwa riba riratanye neza neza njye sinakubwira inzara yandiye hari iminsi namaze ntasohoka ngo abantu batibaza ibyambayeho ariko se niko rugiye umutwe nawe kurya mbanza umbwire ndakumva ari wowe n'uwo mukobwa uba ufite ubumuga bwo mu mutwe nina yaba ari wowe urwaye mu mutwe koko kubera iki usumbajije gutya none si uwo mukobwa urwaye mu mutwe wamujyanaga iwawe kugira ate koko uzi neza ko afite ikibazo ubwenge bwe butari ku murongo wariyo aho bajyana abarwayi bo mu mutwe koko ndabizi none si uburyo nanjye iminsi yose maranye nawe rwose ngo we mu by'ukuri nagakwiye kuba narahise mujugunya hanze umunsi wa mbere muzana
kuko nabaye ntaramugeza mu nzu aramenye parabulize y'imodoka yaje yewe nge nubu hari icyo narumva uwo mwana w'umukobwa saramara iki wawe izo mwe wamugiriye kugira rugene bwoko ki kuki utamujyanye ku kigo cyita ku bafite ibibazo byo mu mutwe ubwo nagira undi mwana w'umunyarwanda mbe n'umutwe uzabigenza utubu siwe bizagarukaho vasa wikirushya rwose kuko ijiriya nshege y'umukobwa uriya musazi wo gasaburika nge ntazandarira mu rugo nzamwirukana mvire mu rugo nzajya kumujugunya kure mu ishyamba atazongera kumenya inzira igara mu mupeni ariko rero mva mbanze mukosore rugi ndakumusora ntabwo wavuga umusazi ntavuga ufite ubumuga bwo mu mutwe ikindi ibyo byo kujya kumujugunya mu ishyamba uramujugunya mu ishyamba niwe wamukuye ntiwamukuyera wamujyanye mu bigo bishinzwe kubitaho n'ibihari mu Rwanda n'ibihari ntubizi ibyo nta mutima mbifitiye Vesa n'ubundi icyo namushakiraga ubungubu cyararangiye ibyumweru bingahe mumaranye rwose byararangiye niba ntararose nzarurere uronka iki nge ntago numva ibyo urimo kuvuga uronka Vesa ntacyo naguhisha burya shaba ari bamundangiyemo umuti umuti niba nawe kandi ushaka umbwire mukuzanire nk'icyumweru ariko nyine ugahora amaso kuko yazakuvana n'ijisho urebye nabi umuti ushatse kuvuga ikintu nyine burya barandahiye ngo kuryamana n'ufite ubumuga bwo mu mutwe bitera ishavu cyane cyane ko burya nahumanyijwe niyo mpamvu urabona amaze kuzana uruhara ntacyo ndibwira urugi ndakumva isoni ugatinyuka isoni ugafata umwana ufite ikibazo cyo mu mutwe kuko ukamwangiza urugi ngo urivura imyaku n'imivumo by'ibyo ntazi koko ese ko bari abamindangiye bajyaga bambwira ngo uraraguza nkagira ngo ni ukuguharabika none wararangiritse wararangiye neza neza gusa ibyo wakoze reka nkubwire rugi bizakugaruka cyangwa ushaka kumvamo Vensa uramenye nta mahoro nshakira se ko mbona urimo wuhanya mu kaga sa amahoro yahe shyira hasi yose ukase maze ucyure n'ibyo bijuba ahasigaye umpe ibisobanuro udatindiganije kandi yego mana ibi ni ibiki se kandi gira bwanguze niko mvuze nta gihe mfite cyo kuta ku gasozi mbigendeye burije ni igihe cyo gutura amatungo niba nshaka uzansange mu rugo ikindi gihe utanasinze nkaho bakujanditse mu nzaga wa mugore we ndamaze ndamaze namaze uyagi ntabwo wansengereye ubimenye cyase mereza mereza ndekura wa musinzi ndekura wa mugore we uranshakaho ikintu kagasaba uranshakaho iki shyira hasi yo suka shyire hasi ego yirekure yirekure cyangwa nyiko ukubita ku gasisi none uracisha amagi mfambe ayiwe nyagasani we urabona ibijumba byanjye umenye wa mutindi we w'umusinzi w'umugore wa musinzi we we ariko uranshaka iki wa mugore we ndamaze wa murozi we ukomeza umva ndakwiyamye rwose ngaho none habitoragure bitoragure bisubize mu gitewe we ukarwaza mu mutwe we ntabyo nsubijeho no kubiragira umuhungu wanjye mihigo wamushyize hehe wa murozi we yego mana mbwira ko umwana wanjye aba hambwiye ariko noneho sinzi ukomeza umuhungu wawe se uramumbaza ndi nyina cyangwa wibeke ko umuhungu wawe ari umukobwa wanjye mukamujye madi nabuze none yagiye he yazimiye ate niba atari wowe wamurozi mbwira ariko wa mugore we uranshaka w'iki koko urahakana ko atari za nyabingi n'ibitega byawe zamurigitishije ariko nakwihoreye urigitishije umukobwa wawe nakwihoreye ugira ngo winkora mu gisebe wa mugore we w'umusinzi hari icyo mpamereta di wimpamereta nakumena uwo mutwe dore ko igihe wampereye urantuka wa mugore we nihaye kuntangirira no mu nzira ndakwiyamye nturenga utambyeho umuhungu wanjye aba
Daneza bayaya abiri yose ntazi yabo. Icyo akora urwaye mu yaravuye mu rugo mu cyakare ngo agiye gushakisha umusazi wawe ngo murwaye ariko hafi ni vendeti. Atakazi arazindara na n'uyu munsi. Ibyo ni ibibazo byawe di. Ntugire icyo wongera kumbaza. Icyo ngusabye nuko none ahoragurira ibijumba wamenye ubisubize mu gitebo. Ibindi ntibindeba. Umuhungu wawe si umwana kandi si mushinzwe. Si mukamugema wanjye. Uransajije wa murozi we. Ndakwiyamye. Utiki ndakwiyamye, ndakwiyamye wanjye wa musinzwe. Wamusangije ku birozi wahaye mukamugema wawe. Ariko uyu musinzwe ameza. Umuhungu wanjye yagiye mukamugema wawe yagiye. Cha ndakwereka. Urunza ni hwayo marira y'abasinzwe kazi. Abasinzwe abasinzwe muhore. Icyo mvana kwizo ntuki zawe, mvana use nona. Toragura ibijumba byanjye ubisubize mu gitebo vuba. Murozi Ese ko numva muvugana nabi murapfiki mwa babyeyi. Uyu musazi se, uyu musinzi. Ni musoro wazagira umusinzi. Muri mumugore wo kuri. Ntabwo nasinganye nawe wa musinzi. Yiyemeje. So uyu mugore w'umusinzi uhoraza kuntuka. Uyu mugore rwose se. Umusinzi. So yitse cyashakaho. Yandetse ko agahinda kanje nkazi. Asikiwe. I'm going to go to the house. Mureke kuvugana nabe. So uyu musinzi se. Kuko ibyo byose murimo gukeka atari byo murapfiki kuko. Abana banyu ntibapfuye. Abana banyu bose bariho. Ariko zitanisira. Abana banyu bose bariho. Ugize ngo ikizitanisira. Bariho. Bari he? Waba umushinyaguzi wa muhungu. Harya ngo ni wewe wajyanye na mihigo. Ee nibyo koko mukecu. Ee ni nge wajyanye na mihigo. Hanyuma ariko nane nagiye kumwerekaho nabonye mukamugema mu mugi. Amwereka mukamugema. Ariko ye utiki ngo wabonye mukamugema hehe di. Zitanisira ko wamubonye. Naramubonye hashize amezi nk'abiri. Ariko nyine ubu ni umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe wigendera. Ayimana we, ayimana we, uwampa umwana wanjye we, nkamubona akavuga karuta gaturo rwose wamunzanira. Ubu tumaze rwose igihe tumushakisha ngo tumuvuze. Nguki, nguki de, nguki muhu, sikekare wa. Kutamuvuze nyine. Ubwo rero mihigo yirirwa yiruka inyuma y'ufite ubumuga bwo mu mutwe gutyo. Umuhungu wawe ni imfura di, agira umutima w'ubumuntu. Yamwirukanseho nyine kuko ni umukobwa wanjye. Nubwo yarwaye mu mutwe afite umubiri, ni ikiremwa muntu akeneye kwitabwaho di. Ariko ibyo uvuga urabizi. Apfusha uhagaze ubiragiye wapfusha. Yewe ngo ufite ubumuga bwo mu mutwe ni umuntu. Wararindagiye, wararangije. Ariko umeze ute koko? Ni wa mucyo wa mugore, dore ko isinze ryawe ni ikiremwa. Mutege amatwi mwumve. Mutege amatwi mwumve rwose. Wa muhungu we se zitanisirasi. Wumva wamufashaga, none ukaba wamutereranye koko. Ntabwo namuteranye mukecu. Mihigo ni inshuti yanjye. Ndabizi rwose. Yego ubwa mbere muherekezaga numvaga ari ugutigiye. Ariko igihe tumaranye dushakisha mukamugema. Dushakije? Nabashije kugarura umutima. No kumva ko bikwiye ko umurwayi wo mu mutwe avurwa akitabwaho. Si uko se? Kubona rero abo barwayi bari muri icyo kigo kibitaho no kubona abandi biruka batari bagerayo hari icyo byahinduye mu mutima wanjye. Ni ukuri. Mvanaho ayo mateshwa. Igerayo se. Igerayo. Ni kuguri mu biki. Ubu twashakaga kujya gushakisha mu zindi ntara. Hari aho baturangiye ko hari umukobwa ufite ubumuga bwo mu mutwe. Ngo tugende turebe ko yaba ari mukamugema. Ariko kuko amafaranga yadushiranye nyine mihigo yari akuntumyeho umukecu. Ngo atanga nde? Oya ngo ugurishe ka kamasa ke.
mama franga nyamushira dore muri papuro nguri yampaye ngo nunamira urabagabo dore yanandikiye n'ubuyobozi bw'umudugudu utiki utiki niko uwo muhungu yarwaye mu mutwe cyangwa abyibagirwe ako kamasa ntagakoreho icyo kigwari cy'umuhungu ngo kigurishe inka ngo ngaho ntizaba arwaye mu mutwe imva zitanisira niba ushaka amafaranga uzaze rwose nzagufasha ugurishe yanya niri mu rugo ni inkwano ya mukamugeni ngo iki urakoze mukecu ngo inkwano iyo nayo si yanyu de urumva iki si yanyu hari umukobwa wanyu mwaduhaye urwaye wo mu mutwe iyo kandi uzayirye n'urwara si yanyu ni yacu ni yanjye ni inkwano y'umukobwa wanjye ni inkwano y'umukobwa wanjye ariko se murapfa iki muramenye muve kuri iyo nyana si yanyu muve kuri iyo nka rwose cyatika kwa cyecuru rwose cyeke si kimuje kunyiba ariko inka muyijyanye ko gusa inka yacu inka ni yacu twese inka ni yanjye ni inkwano y'umukobwa wanjye mukamugema muve ho mwabisambo mwe muje kunyiba ku manywa y'ihangu uriya musazi wawe eh hawe tugikeneye ariko kuma n'imizawe bavuga umusazi bavuga ufite urugo ariko mana yanjye ibi murimo ni ibi koko dusubiranye inka yacu inka yanyu se ni yanyu inka ni yanjye ni inkwano y'umukobwa wanjye ibyanyu twabimenye de ibiki se ese wibagiwe ko ntakumvaga wibwiye ko ntakumvaga ugahambana ngo uyigurishe ngo ubone amafaranga yo koherereza mihigo iyo koherereza umukobwa wanjye nyine ata amafaranga yiruka inyuma y'uwo murwayi wawe wo mu mutwe inka yacu turayitwaye ntabwo mwemerewe kuntera mu rugo rwanjye nta nubwo mwemerewe gutwara inka yanjye gutya mugatwara inkwano y'umukobwa wanjye njyewe simbyemera simbyemera yewe mana yanjye we aba bajura koko mana yanjye we nimuntabare nimuntabare kwa karori yemwe kwa sebera nimuntabare natewe nimuntabare we nimuntabare rwose nimuntabare we ariko aba bantu ndi gutabaza bagiye kubatari kuza ibintu byose byatunganye yego patro wa murwayi twamuziritse neza ku ntebe y'imodoka amaboko nawe twaziritse rwose ntashaka kumena ikirahure mbese ibintu byatunganye noneho pe ariko tutorohewe mubonye iminsi yose tugerageje kumusohora mu cyumba ngo tumushyire mu modoka byaratunaniye mwakumirwa twagombye kumwicisha inzara paturo kugira ngo imbaraga zimushiremo naho ubundi twese twari kuzahasiga gatwe nibyo mwamenye ubwenge none namwe mwiteguye izo mwayifunze neza yego rwose dore n'imfunguzo ngizi ndazifite ahubwo ni mwakire ibikapu byanyu birehe ko ntabyo mbona yeee nabyo twayifunze rwose biri mu modoka se patro ubundi mugiye kutujyana damu funga ingufuri neza amarembo mpereza urufunguzo ni mwakire urufunguzo guhera uyu munsi rero akazi kanyu kararangiye mwitahire iwanyu cyangwa se mujye gushaka akazi ngo iki patro uratwirukanye se acyo amafaranga widamu akira nawe ndayawe wize asigaye mugende ubusi tuzizi iki koko uduhaye igikoko patro kuko tutagukoreye nabi kuko n'uwo murwayi twamwitayeho kuko n'uko twaramukubitaga bwari uburenganzira rwose mwari mwaraduhaye dore ibikapu byayo yababa we reka patro w'umutindi ngo aradutanze nk'aho turi imbwa ze damu mwihorere njye ibyo nawe ntibirangiriye ahangaha nanje ndi muzima none dore mfite imbago yarangiza akanjugunya hanze atya buriya yibagije ko tuza amabanga ye yose aribeshya ariko aribeshya agenge
nje pa kandi shyakaguru kanje azaryozwa nibyo yakoreraga uriya mwana ufite uburwayi bwo mu mutwe azabiryozwa rwose byose uramenye ntuzavuga wize uruka ko nanjye najyaga nifatira ku myaka wowe siki wowe kira wagize ngo harahutaniye nuri yasobuja ikibaje nuko nta kaguru wavunitse cyangwa ngijisho rivemo umenye uburemere bw'ibibi wakoraga ushatse wacisha make shawe wize uko nawe twafatanyaga guhohotera kari akanyugwe nta ntiwamfashaga kumuzirika no gukumira ibiyobyabwenge ngo agabanye amahane ntiwemeye kongezwa 5,000 ku mushahara cisha make kuko nawe uri umufatanyacyaha nibyo koko ego nyine twagize nabi ariko urugira uriya waraduhemukiye pe araduhemukiye kandi ntibirangiriraho none ugiye gukora iki shawe nari kwishakira akazi ariko se ninde wakamo ntabasha kugenda hirya hari utuzu duto njya mbona abakodesha make ngiye kureba ko hari ako naba mbonye mbe nkarimo nzajya nshakisha ibiraka byo kumesa ubwo hagatongaho nanjye nzaba nkira ese ubundi ubazo twa twibanira tukajya dufatikanya ko n'ubundi twari nk'abavandimwe ko kubundi ngo abavandimwe kubanya nze sukikundira ufite uburwayi bwo mu mutwe maye nyamara twafatikanya mu bibazo tugashyira hamwe mbese asigaye ra patro rugira tukamuhozaho ijisho wibuka ko tubitse amabanga ye menshi igihe tose twazajya tubishakira tuzajya tujya kumushyiraho iterabwoba maze duhe urufaranga iyo nama niyo uriya kandi yari yibwiye ko atwikijije ko sibanganyije ibimenyetso by'ubuhemu bwe neza neza naza ko tuzi ubwenge maze ibibazo nibwo byatangiye ubungubu rugira agiye kujya tubona buri cyumweru hazaduhungira hese mubwira icyo akoze keretse nafata indege akigurukira naho ubundi turahari turahari ariko ye bishoboka naho bigeze kugeza aho bajya kwa mabuka gutwara inkwano ku ngufu ukagira ngo nibo bayiguze ni intambara nuko nkubwiye akashinda karangije rwose kuko simbona rwose mabukwe nakundaga nubahaga ariko ugasoza avuze induru atabaza mama na mukuru wanjye ni pomuseni bamuteye abantu bose bahuruye bashungereye bazi ngo nawe arasaze nk'umukobwa we ibyo yavugaga ntababyitagaho umukecuru yarahuritse pe uko nyine wari uhari nibyo rwose yewe naramutabaye rwose da njya mu buyobozi ndabasobanurira inka arayisubijwe uretse ko ntaho ari pe warakoze cyane rwose sitani warahambereye pe mva rero iminsi yose tumaranye nabashije kumva agahinda kawe ndetse n'akundi wese wabuze ufite uburwayi bwo mu mutwe nzakomeza kuba hafi urakoze twarafatanyira urugamba paka tubonye Mukamugema akavuga Stanislas ndakumva Mukamugema n'uwanjye namusabye umuryango we ku mugaragaro sinarota mutererana nzamukorera ibyo ushoboye byose igihe cyose ntibifite ubushobozi kandi uriya mukecuru ndacyamufata nk'amaboko nibyo rwose uranyumva kandi nk'uko wari wabisabye ku mafaranga nakubishije ka kabuza namuhaye ibinyobwa arishima cyane warakoze n'ukuri kubwira ko ari intashyo yawe gahu sitani tugire twambuke tujye gushaka imodoka igiye mu majyaruguru akwihanganye gato izo modoka zabaye zizihije nyamara twakwambuka ubona ko harimo itara ritukura rizihuta rikamanuka ntabwo ari kumuhamo akanya hata icyatsi kitatwakiraho tugeze hagati sitani reba muri iyo modoka itukura itukura uriya mukobwa wicayemo uriya mukobwa kasa na dodododo ni Mukamugema turarategeye we ni Mukamugema uzi ko basa nubwo uyu mbona asa n'ufite isuku yogoshe yaba se oya niwe namukure we namukure uwo mbi uwo mwiza we
yemye ko ntabashaka uriya muhungu bafungura njye amaherezo nzamwirukana ntabwo tugutindira twihera amafaranga twigende nta kindi kitozanye ngira ngo urakize damuri yari yabashije gukora depo y'amakara ariko amafaranga 100,000 yari make rwose yavuyemo imifuka 20 gusa kandi nanjye nkeneye gukora akazi katamvuna urabona ubu bumuga mfite kubera uriya murwayi uwo mu mutwe wanyu fuka buruse nyina bashitse bari muri salo batakumva Nuko rero duhereze kashi twigendere Wize yashaka gucuruza ibitenge mu isoko Ariko muri abarwayi bo mu mutwe cyangwa Amafaranga mwirwa mwaka mubona ko azavahe koko Ubwire mbasubize ku kazi kanya ariko mu mamahoro Nta kazi kabaranyica tugishaka patro Kwirwa turwa nafite urwayi rwo mu mutwe None ku buzima bwanjye Ngiye kuha amafaranga Ariko twumvikane Niba ubwa mbere n'ubwa nyuma nongera kubabona mu rugo rwanjye Humura ndebera nkira cyaho ngaho nigendere eh akira sheke ngaho cyo kuri banki hamwe najyaga mbatuma baragwa amafaranga mutumuke se nyine mwihute turagiye rwose da namujyana ndahaze hamwe nanjye najyaga njye tureka ariko tugende neza cyangwa wibagiwe ko mwamugaje patro ese ko jemye twirukanye ufite urwego mu mutwe wibera hariya ku muhanda we uzamwirukana ute ufite urwego mu mutwe wuhise kandi Ariko wagira ngo iri modoka ntura ku ruhande patro nta mukobwa ufite urwe rwo mutwe umaze iminsi araho yicariye yose bitoke ku mukobwa ufite urwe rwo mu mutwe yicaye ako nawe urasitse damuru uri ubona ari umukobwa maze araye ari bubyare ejo njye se njye amenya kubireba Patrasi ya wala mutei indara Uwana kamezi wa mara nyesa ya rayo usta Changwa na uri muri baba ndi bibeshya ko abafite urwo yego mu mutwe atarabantu nk'abandi uriya mwana w'umukobwa ntiyari ingumba Ariko ze kuna mukobwa umenye atarafite urwo yego mu mutwe we Sha azu ubwenge pe Yabonye cyo kubyara cyegereje aza kwarama ku mugabo we Muvana yo mateshwe wanje Ufite urwo yego mu mutwe se muwuye Uwo muvuga n'uwe Ibyo muvuga simbizi n'uwo musazi simusi Ukuntu bari baramujugunye iyo bigo None yarantaragaruka Renyukije imbwa twari dufite iwacu yarwaye imbaraga Tukajya tujya kwijugunya mu ishyamba Twagera mu rugo tugasanga yadutanze Uriya mwana w'umukobwa arindiye ko umufungurira ngo yinjire naho ubundi ntawe azajya ye keretse amaze kubyara akagusigira uruhinja rwawe ahubwo patro utangira ugura ibigoma n'imbindo ufite uburwayi bwo mu mutwe ari hafi kukubyarira ndabiyamye mu nzira ngase asoni Njiwe wajiriwe kufachira niyo teremu usisitane Kumbula sini wajiriwa Yasa kondo fitibe nubienshira Hei wabira hali bijo da Murugo lugu watukosu wajira murugwe mchihane za mezi Aha Ameza nga hae maze mubitarosa ni machi Hei wabira kwenye kondo tahata Masige uzachirira murugo Nukuliki zinama za muganga ya kujirie Ukajogaro kwa kuminsi ya guhayi uko ngiye gusubira iwacu ngiye kubana n'abahemu gusa nta kundi ni ukwihangana mihe buri imana ifite gahunda zayo ntashye kuko nabonye mukamugeni ntazi aho ari sitani ndakumva ikibabaje ni uko yanciye mu myanya y'intoki koko umwaka nagize hari ahandi wawubonye ibyago nagize ntibibaho pe nibutse ibyo uriya munsi mihe
Winyibuka ukuntu wiyahuye mu modoka ngiye kubona mbona utumbagiye mu kirere. Nareze ko ibyawe birangiye. None dore uriho. Imana iguhaye indi minsi yo kubaho, gerageza gutangira ubuzima bushya. Nibyo. Ariko ntibizankundira. Wajya wihangana. Kuko sinzibagiye kutumva uwo munsi. Mukamugema mu modoka yandebaga. Akansekera nkaho nta kibazo gihari. Na bya bihanga bye narabibonye. Uko hakabimbwe yamenyeye ntayo. Mana yanjye. Aha. Ese ngo hakanyamihe. Aha. Mukanya gatoya nabashije kubona mbere y'uko imodoka irenga indi kagutumbagiza. Nabashije kubona ko ari Mukamugema. Iyi Mukamugema sha. Gusa icyo nakubwira ni uko arabonaga atagifite uburwayi bwo mu mutwe. Umva nawe. Yari afite urugwayi rwo mu mutwe pepera se nibo. Yarananiwe guhagarika irya modoka yari arimo yajya kuba ari muzima. Ihangane. Ishinyagura sha. Ihangane. Dore muganga araje. Umenye aje kudusezeraho. Ariko abambe uriya muhungu nawe yatwitayeho tu. Cyane rwose. Ndabona mwihagije gufunga byose. Umenya noneho mugufi. Nta kundi buriya. Twisubiriye iwacu mu cyaro muga. Ndabona ariko mihigo atahanye agahinda. Ugafite muga. Uraza rwose mihigo. Sinigeze mbasha kukubona useka. Atari uko ubabaye kubera ko kaguru kamanitse. Ndabona gufite ikindi kibazo. Ikibazo se gusa ahubwo muga. Ntitwabonye umwanya wo kuganira ngo nkubwire ibyo ngiye muga. Uzabye nyita Vesa rwose mi. Ukanyite muganga. Urabona neza ne tubanye tutarabaye inshuti koko. Niyo twanahurira ahandi nta waca kuwundi rwose. Iyo nyita Vesa nta kibazo. Uretse ko mi gafite ibikomere bimukomereye cyane. Eee. Ni ukujya mumusengera muga. Nta utakwishimira gutaha akava mu bitaro. Ariko ikimbabaje ni uko ntagira iyo njya. Ngo. Ntugira iyo ujya. Ko sinahabura ariko nta mbaraga mfite zo gusubira iwacu ntacyo njyanye icyanzanye mu mujyi ntacyo ntahanye ntacyo ngezeho uretse gutaha nitwaje imbago gusa umva Sitani karame there is impapuro rero ujya kwishyura hariya kuri kese ahasigaye babaho urupapuro rwo gutaha nanjye ngiye gusigara nganira n'uyu muvandimwe mbere y'uko ataha sawa none se mihigo karame nakumarira iki ngo si ikibazo cyagushenga uyu mutima ndakugira inama nk'umuvandimwe muga nakwambujije kukwita muganga fesa banze nyemerere ngushimire ko watwitayeho ukaturwaza hejuru y'inshingano ufite aha zo kwita ku barwayi ukajya utugemurira ihangana meza ngahe wishimira rwose mihigo nanjye byaranshimishije kubaba hafi kandi njya nyuzamo nkabikorera n'abandi barwayi batagira kirwaza kuko bintera agahinda cyane kubona umuntu tumuvura tukamuha imiti inzara akaba ari imwica ngaho rero tuve muri ibyo mbwira ikibazo cyawe akira muga akira Vensa reba iyi foto urayireba uyu mukobwa mwiza muri kumwe se itegereze neza ni fiance wawe se ubu ni umwana nakunze yitwa Mukamugema iyo naje mu mujyi nta kazi kanjye n'ubuzima bwanjye nzi ariho nje gushakisha bambwiye aho bamubonye ariko ntashye ntawe ntahajye umwana se yaje mu mujyi kugira ati niko kuki yagucitse mihigo ntabwo yari kubikora Vensa Mukamugema yagize ibibazo bikomeye cyane Vensa urabarira ugumane iyi foto ntawamenya ushobora kuzabona uwo mwana aje nk'aha kwivuza cyangwa mu mujyi uzahita umufata uhasigaye uzampamagare ufite telefone yanjye yime nzabikora ariko sinkwijeje ko nzamubona mihigo ibyo ntibyoroshye Vensa kuko Mukamugema ntakiri nk'uko asa nk'aha ku ifoto Mukamugema yahuye n'ibibazo cyane Mukamugema ubu nta menyo y'imbere akigira yo byamugendekeye bite se disi Vensa
Mukamugema naramusabye naramukoye nyuma aza kwipimisha virusi itera sida asanze yaranduye ntiyabasha kubyihanganira ayiwe yarabanje aranyandikira ambwira uko bimeze asaba imbabazi ko ashobora kuba yaranyanduje atabisha sinabashije kongera kubonana n'uwo mukunzi ngo muhumurize kuko atarakiriwe yari yaramaze gusara yamaze imisozi ayiruka sinongeye kubona Mukamugema komeza mbwire mihigo sinakubwira ibibazo nahuye nabyo akato ibitutsi umuryango uranyanga nsira ko nkikunda Mukamugema sinari kumutererana kandi urabyumva uyu muvandimwe Sitani yaje kumbwira ko yamubonye mu mujyi nuko twaje namaze amezi arenga abiri mushakisha hose ndamubura nimazeho amafaranga yose nagurishije amatungo nari mfite none n'akaguru karavunitse namaze amezi mu bitaro ninze kubura ubuzima bwanjye nshakisha Mukamugema ariko ntashye ntamubonye mbuga ihangane rwose mihigo njye na mugenzi wanjye Sitani twaje kugera aho yari yaramurabutswe turamubura burundu abana bari bahari ba mayibo batubwira ko haje umugabo ufite uruhara mu modoka itukura akamutwara akavuga ko amujyanye kumuvuza ngo imodoka itukura n'umugabo ufite uruhara ngo uti niwe rwose wantwariye umwana nakunze twashakishije mu bitaro baraduhakanira ariko umunsi nkora impanuka nari maze nanone kubona Mukamugema imodoka itukura itwawe n'umugabo ufite uruhara ufite igipfuko mu gahanga kuki hari mu gitondo cya kare mu masaha moya Mukamugema yaransekeye ndamubona disi ntambona ko ntamenya kigira sinzi uko nataye umutwe ngiye nasanga imodoka Sitana aramfata ndamwishikuza nongeye gukanguka ndaha kwa muganga ugize neza kunganiriza mihigo ugize neza kunganiriza wihangana akazi karangire hari aho nshaka ko tujyana cyangwa ngo wenda nkubwire ngo uramubona ariko ndagushyikiriza uwo mugabo w'uruhara w'imodoka itukura avuga aho yashyize Mukamugema uwo mugabo uramuzi uramuzi muka ndamuzi ni mubyara wanjye nibyo yitwa Rugira igihe kirageze ngo aryoze ibyo yakoreye iriya nzira akarengane rwose asoni bashungire habaye iki biranyobeye rwose kwa ni utwari tuje kwa wa mubyara wanjye w'uruhara n'imodoka itukura ariko ndabona hari ikibazo niko wahamagara umuntu tukamubaza oya ni Fredi hamagara uriya mukobwa dore uriya ufite imbago ndabona arimo asobanurira abandi nk'ubizi umva madamaze umva tukubaze muraca he nimushaka namwe imodoka muyihagarike ngwiki ese nimwe ndabibutse di ndabibutse nubwo amazina yo ntayibuka ariko ndabibutse nzi heza kwa Rugira warahabagaze nari umukozi waho ugiyewe na Damuru dore nguriya nawe we Damu igira hano habaye iki se kandi ngo ahuwize se patro Rugira reka ntakiri patro wacu igihe twirukaniye uretse ko nyine dusigaye tumeze neza da dufite depo y'amakara hirya ahangaha muyinyuzeho sinzi niba mwayibonye oya ntayo tubonye habaye iki se hano ko
gutabara rugira se yabaye iki uyu ni mutubwire ufite urugo rwo mutwe ya muteda yateye amabuye wirabure by'inzu yabo imaze abantu bahure babuze uko babigenza ngahure iki ufite urugo rwo mutwe ubwo se mukamugema wabimenya aho mperezi imbago zanjye kureba neza sitani wasanga ari mukamugema wanjye we sigaho nawe atagutera amabuye oya sigaho nawe amenya reka nta handi atera ni kwa rugira gusa namaze igihe yituye haze ku muhanda ntawe yiyenza yirirwaga rwose yitorera amabuye none amaze kuyagwiza arimo kuyatera kwa rugira abantu barimo guhamagara polisi ngo izireyo ko hari icyo yakora kuko abandi bo bose rwose batinye kumwegera polisi yo izirebe ko rwose yajyanwa ku bitaro bikurikirana abafite uburwayi bwo mu mutwe cyangwa muri materinite kubyara umukobwa aratwite se icyakoze iyo modoka ya polisi niza igatwara uwo murwayi wenyine ntitware rugira ari we wamuteye inda yaramubuhesheje akamumarana igihe iwe biraba ari akarengane rwose ariko ibyo muvuga ni bikimwe abantu ibyo muvuga ni biki koko muzi ko uwo mukobwa muvuga yashobora kuba ari mukamugema wanjye wajeho kwihorera kuri uwo mugizi wa nabi umufashe rwose nsohoke njye kureba imufashe rwose igisambo n'igifu nzavuga ibyo mvu byose ubwo njye ngendera ku mbago naravumwe nande rugira azabiryozwa byose turahubwo wa murwayi araje igisambo n'igifata amafaranga kubi no kubwiza bivuze ukuri koko ngo akazapfa akabungira akazakica najya kuryozwa ibyo yakoze da muri uyu mukino akazapfa akabungira akazakica wanditswe n'umubyeyi Desturi Sylvia mwumvisemo nyarwaya mwakinwe na Tuyishime Jean de Dieu rugira mwakinwe na Ndabana Nyegwema Jean de Bakora Mukamugema mwakinewe na Karangwa Liliane Uwiragiye mwakinewe na Murizaboro Marie Antoinette Mihigo mwakinewe na Twagira Evariste Mukagasana mwakinewe na Mukamusoni Josephine Stanislas mwakinewe na Mukeshimana Musa Uwizeye mwakinewe na Mugeni Rene Damuru mwakinewe na Imanishimwe Samuel Vensa mwakinewe na Niyitegeka Graciane Nepomuseni mwakinewe na Habukuwa Hyacinthe Mahunyezi mwakinwe na Simone Emmanuel Bwiso mwakinwe na Imani Shimwe Dieudonne naho ndi mayibobo mwakinwe na Gihana Brice mutoza wabakinnyi ni Musaidizi Jean de Dieu ni mugire ijoro ryiza Mitchell.